natwe sitwe mwa muhungu natwe sitwe ni kaboneka okay noneho nyine niho umva kaboneka yentimiza abantu kuri rwa rwego hari nabashobora kuba murota mu nzozi ibyo rumba ngo twasezeye ku mpamvu zacu bwite usibye kukubaza izina bakaryuzuza muri machine bagaprintinga impamvu zacu zose zarasaga usibye amazina kasanze abapolisi basa nyine n'abarinzi umutekano abapolisi ngira ngo bari batatu babiri bafite imbunda undi araho ariko yambaye uniform nagezemo nsanga umuyobozi w'ingabo hariho umuyobozi wa NSS mu rwego rw'akarere hariho mayor hariho aba vice mayor bombi ushinzwe ubukungu n'ushinzwe imibereho myiza harimo corporate w'akarere harimo n'abadirekteri batandukanye yabo b'ubuzima n'abandi kuvuga ngo kubwa kaboneka hari agatermine twakunda gukoresha ko tutari abakozi ba leta ubwo turi ababoye kubera ko yari très systématique none rimwe na rimwe ukanibaza sekondi bakaboneka abantu bose bamuhabutse ubundi kaboneka arakomeye kurenza ministere ayobora cyari ikintu nyine gikomeye nyuma ariko nawe turabasuje nshuti mudukurikiye kuri Primo Media reka twizere ko aho muherereye muri amahoro natwe turi amahoro turi kumwe numwe mu barabayobozi mu nzego zibanze kuri Primo Media kuri kamera na amahoro Claude na amahoro turi kumwe na Nzamurambaho Jean Claude yabaye mu nzego zibanze mu gihe cy'imyaka 6 yavuyemo 2016 yakoze mu murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare mu tugari twa Nyamiyonga Rugarama ya kabiri na Kijojo Claude iyi CV yawe nibyo cyangwa hari ibindi nibagiwe ya ibyibanze nibyo nabaye mu rutwe tugaruye nkuko tugarutseho akanyamiyonga natangiremo 2011 hanyuma nza kukavamo njya mu Karugarama ya kabiri naho ni mu murenge umwe wa Musheri mva Rugarama ya kabiri nsubira Nyamiyonga nanone ku nshuro ya kabiri hanyuma nza kuva Nyamiyonga njya mu kagari ka Kijujo ari naho naviriye mu kazi ndi avuye mu kazi ute se waviriyemo iki ko mbona ukiri urubyiruko gifite amaraso yo gufasha igihugu navamwemo na Tour du Rwanda ni nkundura yo kweguza abayobozi yes ni nkundura yo kwegura ku bushake ntago ari kubeguza kwegura ku bushake weguye ku bushake ute rero yes wenda tubitangiye neza dutangira akazi nitwe twari promotion ya mbere ya yabasedo aba social economic development officers niyo Rwanda ni nk'abakozi bashinzwe imibereho myiza n'iterambere y'abaturage mu tugari nibwo bari bagitangira hanyuma ngeze mu kagari nyine na risedo nyuma kubera ko aba executive utugari twari dusanzemo harimo abari bakuze abandi bagenda bari kuri inshingano bitewe nuko bavuga ko umuvuduko icyo gihe twari tuzanye harabo yagenda gusiga hanyuma ntangira kwactinga nka executive then bizamuka bityo kugeza rero mvuye mu kazi ntago nibuka neza itariki ariko ni tariki ya mbere z'uko 12/2016 niho twahagaritse akazi nibwo mwahagaritse akazi nibwo mwegujwe ku kazi nibwo twahagaritse akazi impamvu mvuga ko ntegujwe neguye ku mpamvu zanjye bwite ariko ntabigize mu ruhare nase ubwo navuga gute ko negujwe kandi naranditse impamvu zanjye bwite impamvu zawe bwite zari zihubwo ni impamvu zanjye bwite zateguwe n'abanyuboraga ntabwo nzize nuvuga ngo uko byagenze ni inkundura y'imaze iminsi iba mu turere dutandukanye za Rusizi mu majyaruguru za Musanze ni uturere twinshi twagiye twirukana abakozi ariko ikintu cyatangazwaga nuko umukozi yasezeye akazi ku mpamvu ze bwite nta nubwo ari no mutugari gusa byabaye mu mirenge byarabaye mu turere abameye urabyibuka uri n'umuntu wakoze inkuru nyinshi kuri ibyo bintu twebwe twari twicaye mu kazi bisanzwe ubwo twebwe uri kuvuga ndavuga twebwe abakozi basezerewe icyo gihe mwari bangahe mu karere twageraga muri 33
mu karere kose ka Nyagatare. Icyarimwe mwese. Icyarimwe. Mhm. Nduvuga ngo mu ba executive b'utugari n'abakozi bari bashinzwe imibereho myiza y'abaturage. Bose hamwe bari 33 mu murenge wa Musheri by'umwe ariko niba nibuka neza twari nk'abatandatu barindwi. Urumva mu murenge ufite utugari 8. Buri kagari gafite abakozi babiri babiri n'abakozi 16. Abakozi barindwi niba bagendeye icyarimwe ni cya kabiri cyabo. So je rero nabonye message personnellement ariko nabandi twahuriye mu karere bari bazibonye kuko nta muntu wagiye yego yitumirije. So icyo gihe executive umurenge wacu yaramaze iminsi nawe asezeye muri ubwo buryo yitwaga Charles Kamugisha aza kuvaho hanyuma hajyaho uwahoze ari veterineri w'umurenge wacu witwaga Kabanguka niba nibuka neza niwe wampaye message ama message inbox arambwira ati ejo mutumiye mu nama n'umuyobozi w'akarere ku biro by'akarere ba kuko twari tumaze iminsi nyine tubyumva ahandi twese tuvuga ngo peut-être que ari ya gahunda ba message ndayisoma mbaza abakozi bagenzi banjye kuko hari group WhatsApp twahuriragamo bon ntangiye kwandika kuri WhatsApp mba ndabihagaritse ndavuga ni byashoboka ko ari message personnel mbaza abantu batandukanye ese bimeze bite ari umusore twakoranaga bitwa Boniface Mugabe niwe ahise ampamagara arambwira ati man ti barampamagaye ku karere ntise ko nange bampamagaye duhita tubaza abandi dusanga hari ababonye iyo message hari n'abatayibonye tavuga tuti bon reka tugende ubwo byashoboka ko ari inama kuko twabiboraga utugari dukora ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande abenshi bagiye kwavugaga byashoboka ko ari inama y'umutekano se nyine watangiraga gutekereza ugendeye uko tere yawe imeze turahaguruka mu gitondo deplaso mazari moto dufata moto ndibuka ko najyanye hari mu gitifu mwe twagendanye kuri motimu tujya ku karere tugeze ku biro by'akarere dusanga nyine hari abandi baturutse mu yindi mirenge turiyo turi nk'abantu bagera muri 20 na ukibaza se inama y'abakozi bakarere y'abantu 20 hagatangira kuzamo speculation bamwe bati tujye kwirukanwa abandi bati ntacyaha dufite abandi nyine biraducanga none kugira ngo batwice mu mutwe ndavuga abayobozi bakarere icyo gihe twayoborwaga na Mupenzi George marerezo manawe ntabwo yahatinze nayo inkundura yaje kumujyana nyuma yacu batwica mu mutwe nukuvuga ngo message yavugaga ko dufitanye inama na meya ku biro by'akarere tugeze ku biro by'akarere hari sare yindi yahabaga twakunda gukoreramo inama uvuye kuri ofisi y'akarere nukuvuga ngo akarere gafite sare yako bisanzwe mu nyubako z'akarere hari indi sare yakodeshwaga n'akarere gakorerwamo inama cyangwa se n'ibindi bikorwa bya leta ariko ku buryo bwagutse iyo sare niyo batwoherejeho urumva abantu 20 bagiye muri sare yakira abantu 300 kandi mwakabaye muri iyo y'akarere nubwo yadushyira muri ofisi cyangwa no muri sekretariya n'abantu bakicaramo bigakunda tugeze kuri iyo sare dusanga nta muntu uhari sare ntifunguye tujya mu kibuga aho ngaho muri pavezo kuri sare turahatinda urumva wavuye mu rugo ufite message yawe wageze ku karere aho bakubwiye inama iri bubere nta muntu wasanze ukuyoboye akuyoboye kuri sare sare usanze ifunze ninde wabayoboye kuri sare ntumudaso turagenda tujya kuri sare tugeze kuri sare naho turahatinda nka nyuma y'isaha n'igice irenga turi kuri iyo sare nibwo imodoka y'akarere yaje ntago nibwo umuntu wari uyirimo umuntu wari uyirimo aratubwira ati ntabwo inama iri bubere hano tujye ku kigo cy'amashuri cya Ecole Primaire Nyagatare Catholique tuva ku karere turamanuka tujye ku mashuri tugeze ku mashuri dusanga hari ukuntu bitaryoshye kasanze abapolisi basa nyine n'abarinzi umutekano abapolisi ngira ngo bari 3 babiri bafite imbunda undi araho ariko yambaye uniform ntitwabyitaho
tuguma noneho tweshanje ibiganiro muri groupe tukaganira abantu bavuye mu mirenge itandukanye harabo tutaherukanaga harabo tuziranye dusanzwe tweshanje ama ide turaganira tumaze kuganira nibwo haje undi muntu aratubwira ati harajya hinjira umukozi umwe umwe aze muri office hariyo antrota badukuye ama telefone badukura ku telefone ari nduzi bambura numwe mu bakozi bakarere bashinzwe umutekano ntibuka izina rye niwe watwatse telefone ari telefone umutekano ni dasone umupolisi ni no ashobora kuba yarakoraga muri NSS urwego rushinzwe iperereza aroba tu telefone turazimuha bazishyira mu cyumba kimwe cy'ishuri gitandukanye n'icyo twagombaga kujyamo kuboneramo n'abayobozi ariko bakidukuraho amatelefone twese tubona nyine ko situation isa naho iri hash ukuntu none hari umusore umwe twari kumwe witwa Rene abase telefone ko nayiguriye ko naje mu nama ko nta agenda mfite ko note ndi buzandike muri telefone telefone ntayo mbahaye we yari umuyobozi nawe yari umuyobozi mu kagari gutyo nyine yari mu bantu bahamagawe baje kwitabira ubutumire bw'umuyobozi w'akarere mu nama noneho Rene avuze ko adatanga telefone niho wahise ubona ko hajemo akantu noneho ko kuba serie umuyobozi atubwira ati no navuze telefone murazisiga hano hanyuma muhagarare hariya haraguma hinjira umwe abonane n'abayobozi avemo hajye mu ndi avemo mpaka mushoje then nimurangiza uvuyemo hariya araza atwereke telefone ye ayifata ataye hazama akantu ko gukimbirana hagati y'uwo muyobozi watwaga amatelefone n'uwo musore amubwira ko atari bumuhe telefone kuko yaje mu nama kandi no atari buzandike muri telefone ye birangira Rene bigeze birangira Rene ahitanze ariko bitari ku bushake bwe ahitanze rero twarinjiye umwe avamo hajya mundi uvuyemo akaza agasanga mwe muri hanze akababwira iki ntabwo yari yemeye kutuvugisha nivuga ngo yavagamo nakubwiye ko tukyagera twasanze hari abapolisi bashinzwe umutekano waho ngaho bayoboraga buri muntu aho ajya uvuyemo ufashe telefone yawe uragiye cyakora kubera ko situation yari imwe n'uwagendaga ntihajyaga kure yategerezaga hafi inyuma y'ikigo ese we byagenze bite birangira none nkuko twaje mu gitondo twahuriye tunashoje ibyari byatujyanye twahuriye hamwe Claude rero ngeramo nagezemo nsanga umuyobozi w'ingabo icyo gihe Nyagatare yayoborwaga na Major Ndori hariho umuyobozi wa NSS mu rwego rw'akarere hariho meya hariho aba vice meya bombi ushinzwe ubukungu n'ushinzwe imibereho myiza harimo corporate w'akarere harimo n'abadiriteri batandukanye yabo b'ubuzima n'abandi ni ukuvuga ngo ni ya nteko isanzwe y'akarere komite nyobozi n'abantu ba hafi inzego z'umutekano DPC bose baricaye ikintu nagezemo bampereza ni amazi bampa amazi banyirikaho nicara ndicara bati biti ni sawa meya icyo gihe niwe wabanje kunganiriza ambaza uko nitwa ndamubwira ambaza aho nakoreraga ndahamubwira nuko ati ikintu rero cyatumye tuguhamagara no kugira ngo tukugire inama bwa nyuma ndaceceka hari ikindi gihe bari barazi kugiriwe nta na rimwe bwa nyuma nta na rimwe nyine nanjye nicyo naje kumubaza ndamubaza usenya ko wameya yohendangiza amahirwe yo guhura nawe umuntu ku wundi izo nama ngirwa bwa nyuma hari izindi zaba zarazibanjirije kugira ngo iyi yitwe ya nyuma ati haba mu nama twakoraga muri rusange haba mu mbabaro watwoherezaga ku mirenge mu buryo busanzwe hari ibintu mwagomba gutunganya mutakoraga uko bikwiriye abarambaje ati wowe nkawe urumva uri perfect mu kazi kawe niho nahise mucira n'umugani ndavuga nti umuntu akosa kuko akora
akazi ushobora guhura na difficulty rimwe na rimwe ikaba yakwitwa ikosa bitewe n'uburyo washyize ibintu mu bikorwa bitandukanye wenda nuko byari bigenwe cyangwa se n'imbaraga wakoresheje zitari ngombwa cyane ariko ku bwanjye ibintu nakoze byose bishobora kwitwa amakosa asanzwe ariko ntibyakwitwa ibyaha nuko ati rero ati ndumva ati nawe ubyumva ko hari amakosa wagiye ukora mu kazi ndavuga ntariko amakosa yarakozwe ariko uko yakozwe kose ntaba ari wamfite isaba ibisobanuro ntaba ari wamfite inyihanangiriza ntaba ari wamfite nta n'umuntu uwo ari we wese urwego rw'umuryango twarakoranaga de jour en jour yes ntaba ari wa yarwo ntabwo nigeze mpamagazwa muri biro yarwo ku rwego rw'umurenge ngo mvuge ngo umuryango urampamagaye ninjye kwitaba wenda sobanura ibintu binibi ntanze gozo umutekano dukorana umunsi ku munsi zigeze zimpamagara ndababwira nta muntu numwe wangiriye inama usibye uyu munsi mumpamagaye hano wose wishinjaga aya makosa kuvuze ngo amakosa yo ngo yarahari ariko ntiyavamo ibyaha ubundi urwego rwose rw'implementing ibikorwa uyu munsi urabibona n'uyu munsi usibye n'icyo gihe cyacu uyu munsi urabibona hari gihe abayobozi bajya gushyira ibi donc bajya ku implementing ibikorwa guverinoma cyangwa se gahunda za leta hakagira abakoresha imbaraga z'umurengera hakagira bakagwa mu byaha byiza kuri ubu libira hari aho bibonetse ku muturage yahohotewe cyangwa se abangamiwe na zanze gashobora gukurikiranwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi icyo gihe rero naho byabagamo none se ndeke mpakane ko nakoze umukwabu wa mitiweli so aho ngaho uravuga utwenda wakoze umukwabu ute ni uburyo cyangwa uri mubagurishaga amatungo y'abaturage aya ntabwo nageze kuri urwo rwego wakoze umukwabu ute ko ukora umukwabu wa mitiweli n'usa ni ibisanzwe ahubwo wowe ukoze ute ni ibisanzwe ari naho ushobora kuba wikekamo ibyaha ntabwo ari ibyaha biramutse binakozwe ni amakosa urumva ishobora kuba amakosa ntabwo byakwitwa ibyaha niba wenda ubyutse saa kumi z'ijoro ukajya guhagarara ahantu abantu bagira mu masoko ukabatangira kugenda ukaba batarishyura ukabashyira ku ruhande rimwe na rimwe ukabajyana ku kagari ukabaganiriza ibyo byose ni sirikwi zigenda zibamo cyangwa ukabafunga kuko aba gufunga byo ni indi kese twajyaga se tubyumva abantu bafungiraga muri sare y'akagari ntabwo bafungwaga ni ukubaganiriza so ni ibyo rero uruhererekane rw'ibyo byose twatekerezaga noneho ugasanga turi n'abantu bayobora utugari dukora ku mipaka sometimes ibiyobyabwenge birinjira nta n'uruhare ubigizemo utanabizi kandi deja n'inzego z'umutekano zirahasanzwe nabo babaca muri humye bakinjira noneho wahuza utwo tuntu ukavuga uti maybe nshobora kuba narabikosherejemo ariko ukumva nta tension wari ubifitemo nkavuga nti rero amakosa yo ntiyabura kuko n'uburangare bw'ibyo utamenye uri umuyobozi waho hantu byabereye n'uburangare wabuzira nkumva rero ari ibintu nk'ibyo yego finaloma nyine njya mu byo kwisobanura ndavuga ibi nta nama nagiriwe by'umwihariko nkanjye ati mwaje mu nama turabivuga ariko mu nama yari mesaje ntabwo yari mesaje ireba Claude nk'umuntu ku giti cye birangira rero umuyobozi w'akarere izo nzego zindi ntimwavuganye uretse umuyobozi w'akarere gusa nta kintu abo bandi bakubwiye abo ba NSS abo bandi nyine urumva n'uwageragezaga kugira icyo akubwira yakubwiraga ari muri ya pozisiyo umuyobozi w'akarere yatangiye avugamo yaguha nk'urugero akubwira ati se nta magendu ikorwa yarakozwe ariko irakorwa hari izindi nzego zishinzwe kuyirwanya plique moi kuko igihe niba ndi hariya nkora wenda ku manywa irondo rirakora nijoro ariko iryo rondo nta bushobozi rifite abakora ibiyobyabwenge bari kuri uru rwego n'ibindi byaha byagendaga biba ni muri urwo rwego rero byarangiye n'izo nzego zose wagerageza kuganirizaga muri ya pozisiyo y'umuyobozi w'akarere yatanze mu murongo nyuma rero uko byaje kurangira hari corporate niwe waprintingaga ibyo rero wumva ngo corporate ubwo n'ushinzwe imirimo rusange yes imirimo rusange y'akarere ibyo rero wumva ngo twasezeye ku mpamvu zacu bwite usibye kukubaza izina bakaryuzuza muri mashine bagaprintinga impamvu zacu zose zarasaga usibye amazina itariki twasezereye yari imwe impamvu zacu bwite zose zirasa usibye amazina niba uri Karinijabo bagashyiramo Jean de Dieu Karinijabo
then baga printing wavamo akajyaho Claude Nzamurambaho baga printing ngasinya basa submitting ibaruwa ntisokera. Claude ibyo nkurikije ukuri kubisobanura byumvikanemo ko ari akarengane. Yego. Ariko iyo urenganyijwe n'urwego runaka mu Rwanda amategeko ateganya kushobora wenda kwiyambaza urundi. Mwa mwarigeje mwiyambaza nka Ministeri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ko cyangwa se n'intara ngira ngo icyo gihe ministeri ari kaboneka. Urakoze kumunyibutsa. Ko usetse. Yeah, reka nisekere nyine. Honorable Kaboneka niwe icyo gihe wari ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu ni nawe iyo nkubiri yitiriwe na turu di Rwanda ngira ngo niwe yitiriwe hari ibintu sinzi niba nabyita ikosa rya ministeri cyangwa se ari ikosa ry'umuntu kugita ariko ntago ryaba rya ministeri kuko nabira ibintu ntekereza ko na ministeri uri uyu munsi biramutse ari ibibaye ngombwa atabikora muri ubwo buryo ariko hari uburyo Kaboneka duhohoteye ewana nakabije. C'est pas seulement moi abandi abayobozi b'imirenge abayobozi b'uturere n'abantu benshi babaye victime y'ibintu sinzi uko nabivuga. Ndibuka ko n'uwahoze ari meya wa Kamonyi twaraganira yambwiye ati ku bwa Kaboneka twari twarahamutse na nimero ya plaque y'imodoka ndayifite mu mutwe ati na nimero ya telefone. Ni ukuvuga ngo ku bwa Kaboneka hari agaterme twakunda gukoresha ko tutari abakozi ba leta ubwo turi ababoye kubera ko yari très systématique. No rimwe na rimwe ukanibaza seko ndiye bakaboneka abantu bose bamuhabutse ubundi Kaboneka arakomeye kurenza ministeri ayobora cyari ikintu nyine gikomeye. Nyuma ariko nawe ntabwo nzi niba ashobora kuba yarazize ibyo by'amaturu di Rwanda n'ibindi ariko nyuma uziko yaje kuva muri Minaloc akagenda ariko ari mu bantu abantu bose baciye mu nzego z'ibanze kuva 2015 kugeza 2017 badashobora kwibagirwa. Kubera ko urumva ntabwo ari ubugome computer ariko niba wabyutse mu gitondo uzi kuri byo ku kazi hari botiki waciye wafashe deni hari ahantu baguha amata y'ukwezi hari ishuri ryigisha umwana wawe abo bose bakugirira icyizere kuko bazi ko mu gitondo byuka ukajya ku kazi ugomba ni ibintu byinshi hari noneho n'abaturage bagufitiye icyizere kuko bakubonamo isura y'inama ubaha y'ibyemezo runako bafatira byiza n'ibindi byinshi kumva rero mu gitondo umuntu aguhaye message ati ejo ntabwo ukiri umuyobozi nta ntegeza nta kindi kintu cyabaye birakwafekta meme si bitagutusha mu gihe kirekire ariko abantu benshi uyu munsi hari ama groupe WhatsApp babamo harabiyisinyera gutabara kubera ko basezerewe mu buryo buri improvise urumva ubwo se bigahurira no kwita inkera gutabara eh baraba twe twakoreye igihugu twasavinze igihugu turabizi twaranavunitse kandi uribuka ko hari ibyemezo ari ibikorwa byinshi bya byihutaga muri kiragiye twari turiyo hari ibikorwa byinshi byazaga byihuta ndibuka ko turi mu bantu bafashije ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka mu gushye mu kwandika ubutaka ni 2012 kuzamuraho ngaho ni ibikorwa byinshi byabaye implemented mu gihe twari mu buyobozi n'ubu bigikorwa ariko hari umuvuduko ni nayo mpamvu nyine habonetsemo abantu benshi ba victime hari umuvuduko wari uhari rimwe na rimwe utatumaga abantu bihuta ku rwego ubuyobozi bwashakaga so birangira ibyaba biri no gukorwa bigikorwa bikaba bishingiranda ku musingi mwasizeho ntago nabihakana rwose. Hanyuma Claude uravuze uti ku bwa Kaboneka umuntu azamwibuka ni nk'iki uzamwibukiraho kirenze iyo turu di Rwanda uvuga uti hari igihe byagezaho none ibyemezo bitubana ibyemezo waretse se tukarekera turu di Rwanda ko nayo ari memoire ikomeye ibwayo ni memoire uko kumva umuntu wa nyamashake umuntu ariko nanone ikintu namwibukiraho n'ubu cyafecta abantu benshi umukozi wa leta wese abeshwaho no du credit amafaranga abakozi ba leta bahembwa urwego rwa rwose wabukorera ntagara amafaranga ya gufavoriza gukora ibindi bikorwa byinshi ari abari baratangiye amakaminuza bacikirisha amashuri icyo gihe na n'ubu ngo nase iyo umubwiye se kutize nk'abandi bahungu Kaboneka
haba bafite ama projet kubaka n'uyu munsi amazu yabo yaguye birarangira me nanjye nanjye ubwanjye ndakishyura credit nafashe ariko uburyo ndayishyuraga ni ibibazo ariko nyine hari igihe biba makosa y'umuntu personnel ukaba nta rwego runaka wabishinja ugaceceka nyine ukigendera nta nubwo mwigeze mugira wenda urwego harabagerageje gukurikirana mu manza harabagerageje hari mu gitifu umwe witwa Kamari ndumva bashobora kuba baranamwishyuye bakanamutegeka kare kumusubiza mu kazi ariko nyuma kuko yabonaga n'ubundi system niwe ugiye kurega uwari umuyobozi wawe yabonye birangira avuga ati ba niba hari ibyo mu ngomba ndi mubimpe nigendere nzibukire harabagerageje imanza ariko hari n'abatarabigerageje ntibanamenya na procedure zindi z'amategeko birangira gutyo nzego zibanze umenya aba mu byinshi cyane ntabwo nzi niba n'ubu bikirimo kuko ntabwo ndi ni touch nazo ariko inzego zibanze zifite umutwaro Claude iyo umuntu avuze ngo ni umuyobozi w'akagari ni umuyobozi w'umurenge hari igihe haba ibintu byinshi mu kagari cyangwa mu murenge hari amaraporo ma mugomba gutanga buri munsi ajyanye n'uburyo aho hantu haraye ugomba gukorodona imidugudu ukamenya amakuru yavuye mu midugudu ukayazamura gutyo inzego zigenda zihererekanya amakuru kugeza ubwo ageze ku rwego rw'igihugu nibushobozi ki umuyobozi w'akagari wenda reka tuvuge w'akagari kuko ari rwo rwego wari uriho abafite bwo kuba yakorodona ibyo bintu byose mu gihe cy'icyanyu wenda n'ikoranabuhanga ryari ritaratera imbere cyane nk'uko bimeze ubu urakoze ubundi abantu basuzugura abayobozi bibanze barambabaza ubundi twe twitaga multiprise na multiprise ushobora gucomekaho laptop ugacomekaho televiziyo ame mu tugacaginga telefone ugashyiraho firigo ugashyiraho ipasi ugashyiraho keto niba ugiye kunywa icyayi ni ibintu byinshi ushyiraho iyo rero twe twitaga multiprise paske niba hari raporo ministeri y'ubuzima ishaka biba ngombwa kihera ku mudugudu tujyamo twaba tujyamo minagrikaza abajyanama b'ubuhinzi twari n'abajyanama b'ubuhinzi twabivamo tukabahesha binyiko bataraba umwuga nari ngiye kwiyita umwuga bataraba umwuga ukajya minijistijemo wava muri minijiste hakazamo minefra hakaza nta sekteri ni abana bavuye mu ishuri drop out tukajya kuri tele gushaka abana bataye amashuri impamvu zabo tugafasha guze ni byinshi cyane none wasangaga niyo mpamvu ntekereza ko muri structure ishobora kuzahinduka irimo yigwaho urwego rw'akagari rukwiye abakozi barenze umwe barenze babiri barenze batatu rukwiye abakozi benshi kandi bafite ubushobozi yaba ubushobozi buri mental n'ubushobozi buri financier kuko niba muri abakozi babiri mu kagari nta déplacement mufite ushobora kuba ufite akagari gafite imidugudu 10 kandi ugomba kurara byibura ugeze muri buri mudugudu cyangwa zutanara rugezeyo ukararuhamagaye ukararukorodonye ni ibintu byinshi twakoraga n'uyu munsi bigikorwa ari na mpamvu uvuga uti bikunze ko akagari gahabwa abakozi bafatika ku buryo bwa education banafite ubushobozi bw'amafaranga bubafasha gushyira mu bikorwa ibyo bikorwa byose byabafasha cyane rero ikintu umuyobozi w'akagari cyangwa se umukozi wo mu nzego z'ibanze n'umurengere katushyiremo kuko wenda umurenge ufite uburyo utandukanye n'akagari hari amafonctionnement ayisumbuyeho n'ibindi ariko akwiye gushyigikirwa mu buryo bwo aribwo bwose bumufasha gushyira mu bikorwa gahunda leta iba yamuhaye gushyira mu bikorwa ndi umwe mu bantu bigize bakurikirana ibijyanye ni no kwegura kw'abayobozi b'akagari nko muri ubwo buryo yabivuzemo nabikurikiranye mu karere ka Bugesera umuntu yavuga ko kuki ubundi biba ngombwa ko bavuga ngo umuntu yeguye ku mpamvu ze bwite donc bisa nk'ari kita rusange abeguye bose ni ku mpamvu ze bwite ni ku mpamvu ntawa niba banahari baba ari bake begura bagatangazwa impamvu beguye ya nyayo itegeko ry'umurimo riri clair ntabwo itegeko ni itegeko ryo riri clear ntabwo washyiramo nta kuntu warivangira niba procedure ivuga ngo umuntu niba yananiranye kuko akazi ni institution nini ushobora gukora ya makosa twavugaga afite amabaruwa amusaba ibisobanuro ugiye no muri file yanjye ku karere
niba igihari iri clean usibye dosiye nashyizemo maze kubona akazi nta kindi ntabaruwe gusaba ubusobanuro ufite ntabaruwe kwihanangiriza noneho hari niyo bazanaga kwihanangiriza bwa nyuma noneho iyo bamaze gukora iyo procedure bafite ama reception wabahaye kuri amabaro yose bakwandikiye bafata icyemezo ukakwirukana kuko bafite document ziba supporting ariko niba umuntu afashe icyemezo cyo kukwirukana biriya no kukwirukana ariko hakaza intimidation kugira ngo andike usezera kugira ngo atazagira icyo ukurikirana ugomba guhabwa integuza ugomba guherekezwa ni ibintu bisanzwe mu itegeko ry'umurimo ibyo rero nibyo abameyazi benshi bahungaga icyo gihe bakaba force yo kutwandikisha nta nubwo ari no kutwandikisha ngo kutwandikira kuko usiye kubwira ngo witwandi karinjira Jean Dodi bagashyira mu nta kindi urumva ntabwo bari bukora amakosa atuma bashorwa mu manza none niba igihugu cyarirukanye akarere runaka rirukanye abakozi 30 ubwo nubateranya muri buri karere urasanga igihugu icyo gihe harasezerewe abakozi bagera mu 190 iyo leta izishyura imerekeza z'abo bantu mu gihe birukanwe mu buryo budakurikije amategeko ayo mafaranga azava hehe uroye rero niyo procedure basa nababicishijemo bikarangira nyine wowe usinye ku mpamvu zawe bwite n'ose uzajya kubaza ndi kandi waraseziye akazi kuko twandikaga impamvu guhagarika akazi ku mpamvu zanjye bwite finish hari kindi se ntacyo wagombaga kubaza niyo mpamvu nabo babikoze gutyo kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi atazagira ujyana leta mu manza ugasanga iri hirishya amafaranga uti bameya babaga bari force yo kugira ngo batweguze muri ubwo buryo bari force parki pari kaboneka pari kaboneka cyangwa pari minaroke kuko kaboneka ni umuntu minaroke ntekereza ko minaroke izamategeko kuko nabo niyo yageraga amahirwe kuganira na meya mwibanga cyangwa se na executive cyangwa se n'undi mukozi mu karere kuko tukageraga mu inshuti by the way akubwiraga wa muhungu we natwe sitwe mwa muhungu we natwe sitwe ni kaboneka noneho nyine niwe wumva kaboneka yentimiza abantu kuri rwa rwego hari n'abashobora kuba bamurota mu nzozi turi uko byari bimeze hanyuma Claude mu nzego z'ibanze hari abakibyiruka bato abayumvamo ko afite umuhamagaro n'ubushake ndetse n'imbaraga zo gukorera igihugu bigatanga umusanzu mu nzego nk'izo hari abo inzego za leta zigirira icyizere ndetse na nyakubahwa perezida wa repubulika akabashinga nka minisiteri ariko bakiri urubyiruko ni nk'inama ki watanga ku bantu bakiri bato binjira mu myanya ya politike guhera muri izo nzego z'ibanze kugera mu nzego zo hejuru ugendeye kuri experience y'imyaka 6 wamaze mu buyobozi experience yanjye si nto ariko nanone ntago wayishyira ku rwego ruhambaye gusa umuntu wese ugiye kujya mu buyobozi ntago naburi inama muha hari n'ahandi hantu nigeze kuganira nabo barambwira bati uyu munsi ugiriwe amahirwe kongera gusubira mu nzego za leta cyangwa se zifata ibyemezo n'icyo bakosora dimwe uyu munsi hari uburyo pa raporo y'uburyo twakoreshaga mbere inama rero wabagira no gusoma itegeko iyo wumva itegeko uhirinda ya makimbirane n'umuturage turi inkumba ntabwo ari inkumba ahubwo ni inasho byari 2016 ngira ngo mu kwa kabiri niho rucagu icyo gihe yari ikiri cyamani w'itorero ry'igihugu yigeze kutubwira ati induru y'umuturage irakungura bien sûr induru y'umuturage irakungura niba rero uri umuyobozi ku rwego urwo ari rwo rwose icyo ushyiriweho ni ukubahiriza uburenganzira bw'umuturage ingamba zose umufatira ibyemezo byose umufatira bigomba kuba biri mu murongo utuma ubwisanzure n'uburenganzira bwe bwubahirizwa iyo rero ukoresheje itegeko hari n'ibyo inzego zigukuriye zigutegeka ariko ntubikore kuko bitari mu itegeko aho kugira ngo yanduru y'umuturage gukungurire waba victime iyo umuyobozi runaka wanze kubahiriza ibyemezo bye aho kugira ngo kuko ubu icyo tubona none uyu munsi hari n'ibyo twakoraga nyine icyo gihe ariko rimwe na rimwe Gitifu murenge akaza agategeka ndavuze ngo nta hantu yabisomye navuze ngo
bigende gutyo. Noneho kuko uri kuri pressure ikuri hejuru, ni umuntu uri buta erega abagitifu n'abantu bakiye mu gihugu, abantu bakiye ya gitifu umurenge ashobora no kugira chance yo gurana his excellence. N'abantu bakiye n'umusaza avuze ati muze mu nama baza bakicara muri sala kicara imbere y'abakabaganiriza. Noneho kubera ya pressure avuga eh gitifu ashobora kuntangira raporo inzego nyinshi ziramwumva ngomba kubikora. Ariko iyo uri mu itegeko iyo waricengeye ukarisoma neza ukaryumva bituma uba free n'ibyemezo wakoze nubwo wakirukanwa ariko ntuzakurikiranwe n'inkiko. Ibyo nibyo bintu nagira umuntu wese inama, umuntu wese ushaka kujya muri politike haba ku rwego urwarirwo rwose guhera no ku mudugudu ye na chairman w'umudugudu agomba kuba afite notion ku mategeko kugira ngo ibyemezo ashyira mu bikorwa abishyire mu bikorwa ariko bigendeye mu itegeko. Hanyuma imbogamizi mwahuye nazo uyu munsi gitifu wa kagari wenda tuvuge ka musezero ku gisozi naramuka huye na challenge nkiyo kumubwira yicaye imbere ya pano atubwiye ati wenda sinyira ko utagishoboye kugendana n'umuvuduko igihugu cyifuza umuvuduko ubundi umeze rushingiye kuri nicyo giye kumba azabyitware mate naramuka huye ni n'imbogamizi nkiyo ntekereza ko bitabaho ubu ngubu uzi impamvu bidashoboka ubu minaloke ifite umurongo wenda reka tubanze dutanga urugero kuri ministre Gatabazi uyu munsi ni umuntu wabaye guverineri w'intara nayo maturu di Rwanda yafiteho notion nawe azi neza ibintu by'amakosa byakozwe muri icyo gihe ni hari umujenerali umwe witwa Kaka wigeze kuza noneho aza no kubaza atari ko aba bayobozi birukanye abantu barakurikirana bakamenya ahantu abantu birukanye bari kuko Iran ni population nini cyane icyo yashatse kuvuga ntabwo nagisobanukiwe neza icyo gihe ari kushobora kuba nawe wacyumva ukurikije uburyo yaraje aravuga ariko abantu mwirukanye byibura murakurikirana ese mu midugudu ahantu bari batuye barahari ese baraza mu muganda ese bitabira inama byibura hari ikintu rero abantu bakora bakagikora puru kugikora gusa bakamanika amaboko bakigendera ariko hakaba yashatse kuvuga ko yashatse kuvuga nkurikije analyse zanjye we iyo uwageze mu nzego zibanze ubuzi byinshi hari inama witabira wa muturage atitabira hari inzego nyinshi muhura musangira experience ni wa muntu rero ushobora no kujya mu bindi bintu nabyo akabikora ku rwego yararimo urumva gute nuko ngo niba wari gitifu umurenge uyu munsi ukaburirwa irengero reka mvuge ko burirwa irengero ntabwo ari ukuba dispari komputer ariko niba wari gitifu umurenge bakavuga ngo kari nijabo nta kiyobe umurenge uragiye abashyizeho ndi mu gitifu wowe gitifu hari uko byagenda kose hari abantu ufite bari bagufitiye icyizere n'uyu munsi bakigufitiye hari abantu wubatse imitima yabo kabone nubwo wavuyeho mu buryo batasobanukirwa nukuvuga ngo uramutse hari umuntu ubashije kuyobya yego waba mubi cyane kuko hari skills ufite hari donc icyo yashaka kuvuga icyo gihe hari amakuru ufite hari inama nyinshi wagiyemo hari abayobozi benshi mwahuye hari ibyo uzi uburyo bikorwa yes n'uyu munsi hari nabo mwajya contact muri babayobozi mwahuye iyo rero icyo Kaka yashatse kuvuga icyo gihe ndumva twari Nyagatare we yarashatse kubwira abayobozi byibuze gukurikirana bakamenya ba bantu bavuye mu kazi ahantu baherereye n'ibyo barimo niba bari no mu bucuruzi bakanabaganiriza donc bakagira contact nabo kugira ngo donc baba barakari yes ukoresha ijambo ryiza cyane ntibaba barakari yes kuko hari abavuyemo barakari kuko urumva nk'umuntu wari ugeze nk'umwaka wa kabiri kaminuza akabura amahirwe yo gukomeza kubera aka kazi gahagaze kandi ariko yakoragamo ubushobozi noneho ikintu cyanabaye kibi nyuma yaho abakozi nyine yusezeye ku bushake bwa bwite uba blacklisted muri mifotra kuko wongera gusaba akazi nyuma y'indi myaka itatu iyo waseze ku mpamvu za bwite urumva harimo n'akantu ko guhimana niba ufite diplome ya wari active kuki se batavuga ngo hagarika aha ujye gukorera ibindi niba kuyobora bikunaniye urumva nyine hari ukuntu abantu bavuyemo yanagerageza business bikanga
yanagerageza kwaka kandi kazi bikanga niyo mpamvu benshi utarikoreye ubarakorera ibindi bigo by'abantu bikorera kubera ko kwaka kazi muri leta icyo gihe nyuma y'imyaka 3 niho byagombaga gukunda so icyo wavugaga rero kuvuga ngo umuyobozi ahuye na situation nka yayindi ntekeza ko uyu munsi bitakunda kubera ko wikwa filima kuko nakiragiye wenda hari uwatekerezaga gutyo ko bitakunda akiragiye byarashobokaga byarashobokaga kuko wabonaga ko hari abantu batari well skilled hari abantu rwose bazaga mu buyobozi ariko skills zabo kubijyanye na politiki igihugu kirimo uburyo gikora wakumva ko niba nabaye po na hawe poste ni poste ngomba ewana gukora bupiki nimpura n'igiti ndarimbura nimpura n'inzu ndasenya ari ibyo gusa ariko hari uburyo uganiriza umuntu mukagira umwanzuro mugeraho muri kije rero n'uburyo nkuko nabivugagaho honorable gatabaza koresha muri iki gihe ubona ko akora ama descente menshi kandi descente akora ntabwo ari descente zintimida umuntu ari we wese uramubona ajya mu bigo by'amashuri agasangira n'abana nababayobozi bafite uko batagendana n'umuvuduko ariho baganira mu buryo ubona buri friendly ntago ari nka cyagiye n'umuntu akubwira ati nange singiye wa mwana we nikaboneka ntabwo ari byo so I'm sorry to say ariko experience umuntu afite nekeza ko rero aramutse ahuye ni yo case icyo navuze mbere warakurikiye itegeko wararisomye neza uzi ikitegeko rigusaba ukabona nta hantu wigeze uri gonga namugira inama yo kudasinya kuko ni wowe uba wikumiriye hari umuhungu umuti utarasinye ntago nibuka izina rye ariko ntago yigeze asinye yigeze kubwira umuyobozi w'akarere ati nashatse kwegura yari yarabonye buruse mu Bushinwa ajya gusezera akazi baramwangira kubera ko icyo gihe hari imihigo myinshi yagomba kubaka amashuri hari ibintu byishinyira kubona umuntu hitaza akamulamplasa agakora nk'ibyo yari arimo akora byari ibintu bikomeye akarere karamutereta karamusaba wigenda gutya na gutya kandi yariboneye uburyo bwo kujya kwiga arangije rero n'icyo gihe yisanga kuri pano arabwira ati please nabasabye kugenda fite impamvu zanjye murabyanga nange rero ku mpamvu zanyu ndabyanze kuko ntacyo mufite mushingiraho byagenze bite nyine byarangiye yanze ariko kuko akarere kari gafite gahunda nyine byasaga ari nk'ibintu biri planned bohereje umukozi umusimbura meme si atasezeye bibyara rero ibintu by'amakonfuri finalo manyine byaje kurangira acitse intege aragenda ariko yabanje kugira gute gukagatisano guhanya nyaza urakoze kubwa experience dusangije ubwo nubwo tuba tubivuga gutya rimwe na rimwe umuntu akanyuza makana seka ariko ni ibintu biba bikwiye kubera abandi urugero yaba uwo ngowe guzundi cyangwa se umusaba kwegura ku mpamvu yisize bwite yaba no kubeguzwa cyangwa se kubemera gusinya ku mpamvu zitari izabo biyitirira ko ari izabo bwo buri ruhande rwumve dore ko nyine n'ubundi birangira mwese mubaye umuhigo kuko n'abatweguje icyo gihe nabo baradukurikiye ariko wenda bo batinzemo kandi meza abiri bayariye ariko baradukurikiye Rakoze cyane rakoze.